No, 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 no. Ni umuhungu wanyu nk'ibisanzwe, bamwita Lili Boy, n'abazaniye amakuru karabutaka, aho uno munsi twagiye mu gace muri Kongo, ahantu bita muri Naca, aho umutwe wa M23 wazengereje igisirikare cya Kongo FARDC. Njiri murabagezaho amakuru ubu ngubu nibereyeyo live, aho FARDC yakunguye igira ati ngo barakubita M23 ngo ive mu byabo. M23 nayo igakungura iti twebwe ukuntu bakunguye bigenda, ngo M23 ngo yakunguye igira iti uko byagenda kose ntabwo hano hantu twahava. Ngo bakuntu M23 yakunguye, nawe wihera amaso sha, ndahita mbajyana kuri FARDC niyo mbereke ukuntu yakunguye. Reka tubereke ukuntu M23 yakunguye yigira. Nta kuntu FARDC yashaka kudukura mu gihugu cyacu kandi ariho twavukiye. Ese urumva byavamo? Iyo man, ntabwo ngiye nakongera kugenda ngo mve muri kiriya gihugu, reka reka. Ahubwo ni ukwiga inama, tugatekerezanya nabo, tukareba icyo twakora. Ujye nta n'ukuntu man badukura ku butaka mwana, reka reka. Uzi ko ari ahangaha niho twavukiye ubu ngubu, nibiba na ngombwa turabirwanira. Oya man, ngiye ndeta nicamo umuntu, ngiye mubone ko ndi sérieux. Ntabwo ibyo bintu bibaho, ibyo se bintu bibaho? Reka, ngiye ntabwo banyirukana hano. Ntabwo badukura ku butaka twavukiyeho nk'abana. Ko man, reba nk'ahantu umuntu aba ahagaze, ngo none baze badukure kuri ubu butaka. N'ukuntu twahafatiye cyane, tuhiyubakira ku giti Nta cyacu. kuntu FARDC man yaza kudukura mu butaka bwacu man. Nahibereye, murimo murabibona, njyewe n'ubwanjye byansekeje ndimirwa, aho ngiye kubajyana kuri FARDC mukareba ukuntu nabo byifashe. Urabona ko M23 yakunguye igira iti nta kuntu bahava, ahubwo barakora intambara. Njyewe ndahabereye, nagiye muri FARDC nkabereka ukuntu ibintu byagenze neza neza. Ubu ndahibereye live, tugende mbereka kuri FARDC ukuntu nabo bakunguye bagira ngo turimo turagenda twegeye imbere, dusanga FARDC ahantu naho tubereka imihigo yabo, bari kuvuga ati barakubita M23 bayikubiye kabiri ive mu byabo. Umutwe wa M23 ngo ntabwo ari uwabo, bavuga koko atari abantu babo. Ariko ubu ngubu tugiye kugera kuri FARDC, ka tuze tubereke nabo imihigo yabo. Egana wadakasaba oh oh. Mupandira parakata. Hapalakunikuke. Disampala kada sakati. Anambata kikoke. Sistante. Ita nini na burakatura kubuda na kupita shadu bakaduga ni katika safari. Asifiwe man, awedigemene. Manini na fucking na nini batalo mvetro ita to fat kata. Hapana. Wensini mene nugregiste. M23 yashaka patika shani kukubunda na pale nchani. Na pale sigma sidina ipa. Ina pale tuna mapata tunakubita paji chenika. Urageneme, urageneme. Sema pale kutupi putaka kucheka china na mgwa pale kisedi kubatani. Kidogo beni nene nene. Peti yangu. Ana nini peti yangu bana kubita pale puta pale. Unakula gebe. Tunaifanya nini manika? Tunakupita mkatu pale kutishani bana. Tunaishwanya kuse. Nukubunige desiri arawadege. Imana pale chika pale kukubita kubita. Hapana manika. Unani buriya M23 tunaipiga sana. Tunaipuka kupita kabiri dukubaka pale. Mwabibonye yuko na FARDC nayiberetseho barake bavuga ati tugiye kubundana nta kuntu M23 yatunya hejuru. Ubu ngubu natwe noneho tugiye kubereka hagati y'imisereri igiye kuzamo. FARDC ivuga ati twebwe tugiye kubundana, dukubite abajinga, dukubite hasi. M23 nayo ivuga ati turabundana na FARDC, ntabwo tuzava mu byacu twafashe. Umuntu ufite amakuru niwe wabwira amakuru. Njyewe ari ku buhanga bwa mikoro ubu ngubu, nanjye nshobora kuvuga nabi nkaharira n'ikintu nkabereka ibikurikiyeho. All the nation you have been right now. It is what it is. It is what it is. Egungun, be careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go. Motor go jam you. Urabona ko tumaze gufata FARDC, urumva? Mureke twicare tube turuhukaho gake mane. Ejo tuzajya gufata n'ahandi. Ejo turabyumva neza. Ugize ngo Oh no! No. Oh no! No. Yeah! Hey! Kandi umva man, kandi niwe wabwiye kugira ngo, man, dusinzire. Noneho uzi ukuntu tumeze, abahungu banjye? Ubu ngubu na hariya bari basigara batera, tuhite tuhagera. Kiriya gitekerezo hanzanye cyo gusinzira, ariko icyo cyo ndacyemeye rwose. Turahita tuvuga aho hamwe kuko bari banjye. Twataka abahungu nta miga. Kandi mutazana ibintu by'imikino, mutabiza. Twashwaniramo mwaba drone. Mutabiza twangiye. Ibyo nababwiraga mubonye ku bihe bimeze hariya, ntabwo byari byoroshye hagati ya M23 na FARDC, ahubwo wahanye inkoyo birangiramo barirukanka bose. Ariko ubu ngubu njyewe ngiye kuhababera mpaka ino ntambara mbonye ukuntu izacogoya. Mwitegure naho ubutaka tuba ducumbikiye aha ngaha. Mubonye ko FARDC yarenze. Njyewe nino channel yacu mutwibuke, mujye mukora subscribe abantu baba mutayikoze, na za like, munadusharinga ahantu hose. Andi makuru nzayabazanira ubutaha. Mwabonye ko FARDC bayigurukanye ikirukanka, ni ibigabo by'ibisaza bitari imbunda bikirukanka. M23 n'utukaba twumutse twumye twayirukankanye, barirukanka mpaka. Njyewe ibindi nanjye ni ubutaha, nzabagarukira mu mabere. Sawa sawa, murakoze.